naho nge nababwiye ngo sinjya n'imboga cyangwa ngira amaranga mutima sinakishimira ko rwema nk'umugabo utunze umuryango ngana kuriya ufite abana bangana kuriya bakeneye kubaho wenda bari banabayeho neza wabonye imodoka rwema yagendagamo ndayizi ni modoka nziza nayibonye imeze nk'inyamaswa itagigonga sinzi izina ry'iriya modoka ni modoka y'abanyacyubahiro mu ijambo rimwe mbona amafaranga abanyarwanda baje kubakira igihugu ko muri mwateramo inkunga ya FDL yego uburyo rwema atera inkunga yego ariko bari abana bari baramenyereye agashyushyu n'abana b'igihugu sibyo ngiye kwivugira nk'umusivili ariko byo wenda ndaza gusoza nkubwira ngo uko bateye impuwe kose nibikwiyeho ko papa waba hari byo yaragiye kugira bitagira neza igihugu rwema ndi mubara mwifuriza wenda biriya bintu kuba yazabirokoka cyangwa yazabicikamo ko abyara mu kintu biti cyaha gukorana n'imitwe irwanya ubutegetsi irwanya igihugu nibindi nk'ibyo byose biragatabwa aho umwanzi ahara sinzi ukuntu nacuwe umugani ariko biraremeye donc ni bya bintu kwigobotora yo hagize n'utugwamya nyine bijya bigorana ariko ikintu kirimo gikomeye rwema ndi mubara mwifuriza wenda biriya bintu kuba yazabirokoka cyangwa yazabicikamo ko abyara mu kintu biti cyaha gukorana n'imitwe irwanya ubutegetsi irwanya igihugu nibindi nk'ibyo byose biragatabwa aho umwanzi ahara sinzi ukuntu nacuwe umugani ariko biraremeye donc ni bya bintu kwigobotora yo hagize n'utugwamya nyine bijya bigorana ariko ikintu kirimo gikomeye turi buze kwita ko ntandi urivugira ibuse umusozi tugendane ni ikintu tutari tuzi tutari twanabonye mu byambere byatumye ahamagazo cyangwa se akekwaho ajya gufatirwa biriya byaha byo kwihesha ikintu cy'undi escrow ubundi escrow kari ubundi ni nk'uko bivuga mu ndimi z'amahanga ariko muri tekinike z'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bona ubundi baba bagikusanya ibimenyetso ni ikindi mumenye ko hari ukuntu umuntu agera imageragere cyangwa se akatirwa runaka bakazabona n'ibindi bimenyetso bishya bishobora gutuma icyaha kiremera ku mpamvu imwe cyangwa indi kandi umuntu yaranaburanye ikiyo rwose muze kukimenya byamaze guhindura isura my friend iyo uri hariya hantu mageragere hariya nyine biba byageze mu rundi rwego uri mu maboko dukunda gukoresha imvugo kurara mu maboko atari ayawe ibino bintu njye nabibonye mu buryo bubiri sandiri njye wowe ikintu afite aho kibogamiye abanyamakuru benshi bagiye bagwa muri izo kesi wagiye ugasanga afite ibihumbi 30 mu mufuka by'amayero mubwo buryo turabafite ni ingero zigize iyo ntituribuga ariko ku mazina ariko ikintu cyoroshye nshaka kubumvisha ni ukuvuga ngo niba uno murengera w'amafaranga yagaragaraga rwema afite no muri no business ye itaranakunze hakaboneka n'uje kumuregera amafaranga menshi atamushubije sibyo ndaza kunenga rwema mumbabare ntabwo ari kumubyina hejuru etaje ya miliyoni 300 umaze imyaka ibiri mu bakunzi bacu turabasuhuje amerere mu mpande zose z'isi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu umunsi ku wundi abari akagaruka tugarukanye n'ubundi na Rugamba mubona ameze neza nta kibazo cy'ubuzima afite ni umusore ushima Imana sibyo musa ntibikomeye ndenza buri isi ni ukurenza umwana isi ni ukurenzaho ariko nibwo buzima ko uganiriye na Bill Gates nawe yakubwira yuko afite ikibazo cyo kuba bamucaho ku mwanya wa mbere w'umuntu ukize ku isi cyangwa Elon Musk niyo mpamvu uriya nta muntu udafite ibibazo muri kategori ye ntabwo byabura kuri iyi si ntawe uzakubeshya ko ntabyo nyine kiri kutari muzima adafite imitekerereze ariko ku rundi ruhande iyo utarwaye cyangwa se utarwaye uburwayi bukabije cyane ibindi ngiye nshima Imana tu kabisa Rugamba kuri uyu munsi rero dukoze iki kiganiro umugabo witwa Muhamahoro Rwema Pascal yamaze kugera mageragere ubu yamaze kwambara umwenda w'irose ndetse reka mvuge ngo ntago neka kuvuga ngo abakundaga Rwema nabibanye imitekerereze ejo bundi igihe twavugaga yuko yasomewe ngo harabamukunda kandi koko bari banahari rero reka mvuge ngo abantu bakundaga Rwema cyane cyane kampere ku muryango we komere asize umuryango asize inshuti ariko cyane cyane burya izingiro rya byose
biba ari umuryango no muryango muryango ni amaraso y'umuntu yego ujye ubibona yo umubyeyi afite umwana w'igisambo cyangwa ujye ubibona buriya ubundi abantu bari kumenya uburemere bw'umuryango nk'iyo uriye mwicanyi kazungu yaza kuba afite umuryango ari kureba nka se na nyina barira kandi bakarira bayirengagije abantu barenga 14 yishe ngo n'urugendo ribahayiruka kayinkunda kugira ibintu bikakaye mukuru uru rurimi mujye mwihangana so ari ku muryango nyine ni kindi kiremwa ni kindi kintu mu buzima dusanzwe umwe bwa buri munsi ku isi nibo dukorera bazabagira bazadukomokaho cyangwa bo dukomokaho busanga ari byo dukorera umuryango rero ni ikintu gikomeye niyo mpamvu abakundaga rwema barababaye abakundaga rwema bari kwibaza byinshi hari abakundaga ku buryo buryo yatangaga ibitekerezo bye ariko ibyo byose ntacyo bivuze kuko birarangira mukunde nabandi birarangira munamwibagirwe mujye no kubandi murakomeza mu mwibuke buke buke ariko umuryango we impamvu y'umwihariko nuko hari umwana yanywaga amata kubera rwema wenda baba mu nzu yabo donc nizere rwema ndatekereza ko atakodeshaga ariko kuyivugurura kuvugurura amarangi kuba depresse bajya ku ishuri n'ibindi byangombwa nkenerwa byose byavuga kuri rwema umutwe w'umuryango so urumva ko rero umuryango urimo abantu ba mbere babaye affected niyo mpamvu busanga aribo baza mu ba mbere babara birumvikana hakundi babigomba kugenda rero benshi bati ariko se ubundi ni gute ko rwema nabonye arababyibaza ngo yasomewe ataraburanye abandi batari abanyamakuru nta nubwo mamufite n'amakuru koko ni gute ko umuntu ajya kuburana byarangiza bikarangira buranye nyamara abanyamakuru mutabimenye ngira ngo ako kantu ushobora kuba utaruhara ariko rwema umunsi yari kuburana hari n'urubanza rwa wa munywa amaraso wabuze ko yamwe amaraso Pastor Théogène mani kumeze umwiri tukuruko ridashira n'abanyamakuru barimo ndetse mu mwanya mutoya n'umudamu arigendera mu mwanya muto ashize nk'isaha imwe abantu bagiye rwema araburana n'ejo bundi ngira ngasomerwa abonye ko abantu batari babizi bisa n'ibyabaye mu buryo ibyo twita confidential n'ibanga rikomeye kino nabivugaho ntabwo numva kwitangazamakuru abantu bakabaye barinenga kuba ritaragiye hariya kuko hari ahandi bagiye bajya buriya muri izi nkuru dukurikira hari inkuru itangazamakuru iri barishobora kuba facilitated cyangwa se koroherezwa kubayo hakaba n'izo ridashobora koroherezwa kubayo kubw'impamvu z'ubushinjacyaha ubugenzacyaha cyangwa se urwego bwite rwa leta rwagennye yuko izo nkuru zigomba kujya mu itangazamakuru kubw'impamvu imwe cyangwa indi ya mbere ishobora kuza muri izo mpamvu ishobora kuba umutekano w'igihugu yego ibyo bintu nimujya mubimenya hari inkuru cyangwa hari ikibazo runaka buryo umususpect cyangwa se umuntu ukurikiranwe bya runaka ashobora gukatirwa cyangwa se kuburana mu tujya tuzibona ariko bino bintu ntabwo bakabaye babigira igitangaza kubitangazamakuru ritarahageze ahubwo ritarahageze ryose ngo bisakare bumva ko ari nk'aho umujyi bashaka kubijyanamo ni nk'aho umujyi bashaka kujyanamo ariko ndabona nta ruhare butaziguye itangazamakuru ryakabaye rigira hariya ritagezeyo hanyuma rero kugeza kuri iyi saha ugiye usoma n'amakomantere ngira ngo bamwe bati bose nagiye nshisha mu amaso rwose cyagaragaye nuko rwema afite ibice bibiri urabona abonye badatinya kumwita umwesikoro yego harabona abonye batangiye kuza n'ibyuko ngo ya yihenuye cyangwa yishongoye ku rupfu rwa Théogène amwita injiji ikigoryi n'ibindi ariko hakaba n'abandi bagira bati abantu batanga ibitekerezo ku marezo sosi iyo basesengura bakunda gutanga ibitekerezo byabo hari ukuntu bakunda kuvuga imvugo zikakayite nta mutima mubi yabaga cyangwa yigeze abivugana muri biriya bihe bati nyine ni amarangamutima y'umusesenguzi ariko rwema ntabwo yari umuntu mubi ku rundi ruhande hari n'abonye bavuga yuko yafashaga rwose yakundaga gufasha abantu biriya nta n'ubabura nawe ubura abantu bari kugihande nawe uraho kuri ibi mikoro ufite abantu bajya bandika komenti bagutuka uribona babona neza njye mpora niteze umuntu uramvuga nabi nanjye kandi ndabafite ntabwo bijya bibura niko bimeze rero icyo tuba tugomba kurenga hejuru y'ibyo byose ni ukureba reality iri inside cyangwa se iri inyuma y'icyo kintu turi kuvugaho no kuvuga no kuri nyiri kuvugwa tukaba twabihuza tugende ku mibare ngo ndakwifashisha cyane imibare n'ibimenyetso numwe mu bantu bambwiye ateze rugaye imibare ubuvuga kenshi byaba ibyanditswe by'abantu bavuze by'abantu bagaragaje n'ibyo nkunda gushingiraho cyane so rero hari igice ino confusion y'uburyo yameze nk'uwaburanye bitaramenyekanye cyane birasa n'ibyatuye abantu mu gati kuko kwibaza ngo noneho bikubise ku cyaha numvise akekwaho kiriya cyaha kirimo gukoresha akekwaho nakekwaho kiriya kiri mu byaha
biri muri bitatu biremereye kuri ubutaka bwacu buriya nta nubwo ari ubutaka bwacu gusa iyo haje mu icyaha cyangwa kukuba wabukekwaho icyaha cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba ibangamiye igihugu kimwe cyangwa ikindi hariya rwose wabimenye ugiye ku butaka bwa Kongo kuguhumeka gusa aho bahita banagukatira urwo gupfa so ndagira ngo nkumvishe ubukana bwa kiriya cyaha mu bihugu bitandukanye nyine iyo watangiye kugikekwaho kiba ari ikibazo gikomeye bikaba kasamutwe yamvuga ikunda gukoreshwa iyo wagihamijwe n'inkiko bikaze yego hanyuma kuba wa mugani benshi baranabyibajije ati Rwema twaherutse twarwa ndetse n'umuvugizi wa RIB murangira BTR docteur sorry docteur docteur murangira BTR naye nibagiwe kandi niko kabi oya kimpaka ntabizi tagashiraho niko kabi oya reka ngashireho docteur murangira BTR wenda bari kwiye yego avuga ko ari yafashwe ndetse akurikiraniyeho kwihesha ikintu cyundi cyurije uburiganya koresheje iki uburiganya azamo niyeza ndonke iyo narabyumvise sakeza ndonke nyuma rero mu rukiko benshi batungurwa ndetse nange ndimo cyangwa se nawe urimo ko mukanya ari kuvuga ati nange iki cyaha akurikiraniyeho cyangwa se ari gukekwaho nge n'iryo jambo ndibukoreshe ati mbese biracanganye wowe kuba wumvise ko mu rukiko byagezemo akaba inyito cyangwa se akagira ikiyongera muri kamurisha iryo jambo wowe wabyakiriye gute kuba iki cyaha navuga kwa mugani wawe ni icyaha gikomeye giteye n'ubwoba byongereho ko nabyakirenge byarantunguye ku gice kimwe kuko mu rwego rw'igihugu rw'ubundi uko kugira ngo suspect azagira aho ajya mu rukiko gukurikiranwa mu buryo mwe cyangwa ubundi buri yabica mu bifite inzira bicamo nago ari ibintu bita biza gutyo urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha barabanza bakagenza icyaha bagakusanya icyo twita ibimenyetso cyo kita investigation iyo bamaze ku investigating bya ibimenyetso bari gushaka guhuza birimo gushaka amakuru kuyegeranya kuyasasanura iyo bamaze kuyahuza bashaka suspect akaba yafatwa mu buryo mwe cyangwa ubundi cyacyo babamaze kukigenza iyo bamaze rero gukusanya ibimenyetso bategura dossier yuriya mususpect cyangwa se nyiricyaha uwo bakeka w'icyaha dossier bakayitunganya bakayishyikiriza ubushinjacyaha bwa bushinjacyaha bukaza gushinja ukekwa w'icyaha bagendeye kuri bya bimenyetso bashyikirijwe n'ubugenzacyaha impamvu rero gena tunguwe muri kwibaza ngo ni iyihe ni uburyo cyagiye byitwa ko cyacyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya nibyo byiyeza ndonke yamara kugenda yageze nyine nkumbaje mu kariya kantu ko gukorana n'imitwe y'iterabwoba cyangwa se imitwe irwanya ubuyobozi bw'igihugu muri rusange ubwo nge nahise mba confused seri buri none ntiyari ifite amakuru bayamenye agezeyo urumva bayamenye yuko uriya mu bijye y'umushinja ko yamuririye biriya biceri ari ubunitsemo nawe gutanga ikibazo cye sibyo byagiye ari amafaranga yego ari amafaranga ko yamuhaye ngo akore business njye warabikurikiye yego biriya bya enjiga nyuma yaho biza kurangira bidakunze yitwa ngo niba ari Rwema Solution n'ibindi byose nabonye hari ukuntu bigenda byivuruga biza kurangira bidakunze birangije bahita bafata ngo nibi bidakunze reka dukore plan B tube twashaka iki ibyo kinamba dukore indi business iyo twatugiye gukora iranze reka dushake indi business dushobora gukora kugira ngo amafaranga akomeze ajye mu kirere nyohereza byanze rero uriya mubyeyi nibwo yagize iki niba ari umubyeyi n'ari umukobwa rono nibwo yatanze iki ikirego arahamagazwa ariko urumva ko ibintu byamaze kugira iki byamaze guhindura isura my friend yuri hariya hantu mageragere hariya nyine biba byageze mu rundi rwego uri mu maboko dukunda gukoresha imvugo kurara mu maboko atari ayawe ibino bintu njye nabibonye mu buryo bubiri sandiri njye bubwira ikintu kidafite aho kibogamiye kigendera ku buryo tubanye n'izi nzego urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ziri mu nzego nizera mu Rwanda ziri mu nzego ubona ko zifite ugushishoza cyane kuri ibi byaha bagenza n'uburyo bafata abanyabyaha kano ka mbere nubwo byantunguye naravuze ni turi buze kwita ko nta ndi urivugira ibusa umusozi tugendane ni ikintu tutari tuzi tutari twanabonye mu bya mbere byatumye ahamagazo cyangwa se akekwaho ajya gufatirwa biriya byaha byo kwihesha ikintu cy'undi escrow ubundi ni escrow escrow kari ubundi ni nk'uko bivuga mu ndimi z'amahanga ariko muri tekinike z'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha
bona umundi baba bagikusanya ibimenyetso n'ikindi mumenye ko hari ukuntu umuntu agira imageragere cyangwa se akatirwa runaka bakazabona n'ibindi bimenyetso bishya bishobora gutuma icyaha kiremera ku mpamvu imwe cyangwa indi kandi umuntu yaranaburanye kicyo rwose muze kukimenya ariko sinzi niba biri hari umuntu ufite ububasha bwo kujya gusaba Liberty twifuzaga ko mudushyirira ku mucyo uburyo uyu muntu yisanzwe akekwaho ibyaha byo gukorana n'imitwe y'iterabwoba ahari wenda nibyo ngo nyibyivugiye nk'umusivili wenda wacanzwe no kubata ibigenze bite bivuye he wenda hari nabandi nabo byabicanga gutyo kuko kino cyaha twese tuba dukeneye kumenya ngo ese niba yaratwishemo nta bandi bagendana wenda abo bantu bamenye amakuru menshi akaba hari nandi baharibu bagira batete natwe hari ibindi twabonaga gutyo ariko turi abasivili ntitubiremereze ati gumbe niba ruko bimeze natwe hari ibyo dukeka ariko kano kanyu umuntu akaba atakiruza ngo njye kubwira aribu kuko atazi ibintu iyo biva niyo bike n'urugero ndimo ndaguha niba ari ikintu cyaje rigishye kikaza ari ukuriya mugore aje kurega ku bya business ye yapfuye n'amafaranga yatanze ntabirifenda ntagaruzwe nyine ntibayemusubize mu biganza kuko business yari igiye gukorwa itabaye abantu bahita bagira debt for bivuga ngo birangira mbisi inzego zibishinzwe sinde ngo nabasha kwinjira hari wenda ubwo reka twizere kuri bizaje izashyira kiriya cyangwa umucyo kuri icyo kintu tukamenya ngo se rwema kigaragara nuko yagiye yakira amafaranga mu bihe bitandukanye sibyo mu buryo butandukanye ari naho nge nababwiye ngo singiye n'imboga cyangwa ngira amaranga mutima sinakishimira ko rwema nk'umugabo utunze umuryango ngana kuriya ufite abana bangana kuriya bakeneye kubaho wenda bari banabayeho neza wabonye imodoka rwema yagendagamo ndayizi ni imodoka nziza nayibonye imeze nk'inyamaswa itagigonga sinzi izina ry'iriya modoka ni imodoka y'abanyacyubahiro mu ijambo rimwe ariko bari abana bari baramenyereye agashyushyu n'abana b'igihugu sibyo ngiye kwivugira nk'umusivili ariko ibyo wenda ndaza gusoza nkubwira ngo uko bateye impuwe kose nibikwiyeho ko papa waba hari ibyo yaragiye kugira bitagira neza igihugu inzego zigomba kumukurikirana mu bundi buryo icyo mpacaka kwivugira nk'umusivili nuko leta ibigomba kureba ngo nibicyaha ari gatozi ibyaha rwema yakoze ABCD akekwako noti yakoze kuko nituramenya ngo arashinzwe ibi ngibi 100% arakekwa ibimenyetso byaregeranyijwe bushinja cyane mu mbona dosiye bafite uburyo tuzabimenya umucyo nyine 100% ariko nkuriya muryango bari abana n'abigihugu niba makuru turi kubona kano kanya imitungo hafi ya yose ya rwema yafatiriwe amakonte yose avaga agafaranga kugera ku note 500 uwo mwana arasigara yandara yangara ejo arwari indwara z'imirire niba yigaga arava mu ishuri igihugu kiraba gihombye kabiri cyaba gihombye kabiri mu buhe buryo n'amashuri agiye gutangira verikirije uburyo nge muri gihugu kiraza kuba gihombye kabiri nubwo wenda twa turi kuvuga tugende kubihari apana ibiri buze gukurikira n'inzego wenda ziri buze kutugaragariza mu masaha y'imbere wenda tuzumva ngo nyuma y'uko rwema kuri radio amaze kwinjiramo kandi cyo byitwenda kubihinduraho ariko ikintu gihari tugomba no gutekerezaho abasigaye kandi abana b'igihugu bari victim apari yo kuba se hari ibyakekwaho abasigaye barabarizwa ese jo nabo ntibisho ubuzima bagiye kujyamo bushobora kubakingura inzira zo gukora ibyaha birimo kwiba ubusambanyi n'ibindi bintu mbese bitari byiza donc kanuraga po imvuze nk'umuturage kuvuga ngo niba rwema hari ibyakekwaho leta rwose nk'umubyeyi mwoka byaramwe maze gutekereza no kuri bariya bana ngindi kuri ano makuru yuko konti ze zifatiriwe n'imodoka numvise ngo hari ukuntu atakifite ububasha sibyo ibyo byose ni ibivuga ngo ubwo leta nk'umubyeyi twize ngenizerera muri leta cyane ntayifite ububasha kubera ko telefone ye ribu niyifite mu buryo bw'iki investigation yego kugira ngo nyereze urumva rero abantu bafite amanimero ye ikintu bakora niwe bahamagaraga yego none uyu munsi nta telefone yiriho biragoye ahubwo uzajya binabishaka rwose ajya ashaka uburyo ki wa mugani ubushize nabyo yabaza nimero y'umudamu wa rwema ayihabwe nibashaka imodoka ishobora kuba yaba bimwe mu byafasha abana kwiga abana barindwi ni menshi my friend barindwi ni benshi nyine nuko akantu nari nambitsemo buriya tugiye tuvuga uko umugabo aguye siko bigenda kuriya mu kuri kwa nyako ibintu ntago bigiye kweza rwema abantu muze kubyumva neza tuze no kwirinda amarangamutima kuri ibi byaha kekwaho niyo mpamvu nanjye navuze ubushize ngo ntago kuba wavugira umuryango usigaye bikuraho ko nyiricyaha agomba kugira iki gukurikiranwa ntibanabyumve rwose nabonye hari abazanyemo ngo ejo ndarabakoze inkuru ni ku munsi w'ejo nashatse kumenshoninga amazina ngo Gasaro ngo ni inshuti ngo yarwema cyane ngo namvuze nabi mwabonana njyewe mfite bubasha ki bwo gutuma rwema adakurikiranwa ariko ntago nakuraho uretse gato ntago nakuraho ko rwema yari inshuti yanjye nubwo uyu munsi ari mu kaga kubera iyihe mpamvu rugamba
reka nkubwire rwemama ibiganiro pe kandi nuriya uyu munsi wicaye wende kumuvugaho runaka runaka niyo yamwe ibyo biganiro none suburuka uzagere mu kaga kuko twigeze kuko wageze mu kaga mvuge ngo ntaguri inshuti yanjye eh aha byo bo icyo nicyo bagomba kumva kuba muri inshuti ntibikwemerera kuba wa muterana kugira ngo utagaragara ko muri kumwe cyo ni kimwe ikindi cyakabiri ngiye guhita nkubwira nk'umusesenguzi kuba muri inshuti ntibikwemerera guca hejuru ngo mweze ibyo akekwaho yego kandi nange ari cyo navuze ngo very clear ibyo byo ibyo binumvikana ugomba gukora akazi kabwo ntuje mu mbago ntuje mu kimuri yego ariko nanone ntago uyu munsi ndi buze kuko nibigutandukanye n'umuntu kuko yabuye mu kumva ngo rwema ngo numunyabyaha gutyo ntago urukiko ruramwemeza ibyo bintu oya hari umuntu rwamwemeje hari ibintu biba bigomba gukorwa n'inzego zibishinzwe yes umuntu rwemeje rugateraho kashe nzasa mvuge ni rwema nuko nyine iki cyaha yagihamijwe ariko uyu munsi twitonde ntago rwema arahamwa n'icyaha nyirize ntabwo uyu munsi wamugane niba hajemo ibyaha bindi byongeraho ntabwo turamenya ese kuko bimeze guti ntago kuri n'abanyamakuru ijana ku ijana ataramenyekana naketse ko ngiyewe buriya bwinshi bw'amafaranga avugwa muri izi dosiye za rwema yego twibwirije tutari hari aho bishobora kuba byaba bihuriye no kuba yakekwaho kiriya cyaha ubwo nge nitekereje nk'umusivili iyo turi hano mu gihugu cy'u Rwanda tuzi imikorere uburyo ivunanye tukongera buriya ngiye nibera muri aya makuru afite aho uriye n'aba bantu bavuga nabi igihugu ndi umwe mu bantu bagerageje gucibwamwo ese bwo mvuze ikinyarwanda kizemara kwifashishwa kuko nge mba kuri rezo sosiyo z'umuntu kubwira uti ruga bino bihumbi 50 bigukurikira ko hari akadiru nshaka kudukorana nakameze gate urabona mfite akavoice ngira ngo nguhereze karavuga n'aba bayobozi ba East Africa n'igutya na gutya cyangwa umuyobozi gutya na gutya umwe n'umwe nango ngaho ariko nakubonera gafata ubashe kunambukiriza buno butumwa sibyo ubwo njye n'urugero mbahaye ubwo buryo umuntu runaka cyangwa ndibyakunda icyo nakoze wenda abantu bagiye bankurikira ku mbuga zanjye abantu bakurikira uru rubuga murabyumva ntayo mwa inkuru nk'iyo nimwayihumva nyinshi rero nagiye mbabwira ati ntibikunda sibyo konte yangi urayibona na nimero yangi urayifite nene turi kuvuganira ariko nibikunda tuvugane mu bundi buryo kubutishimiye inzego z'u Rwanda kubutishimiye u Rwanda it's okay nibyawe sinabikubuje n'uburenganzira bwawe sitegeko simvugira uwendo u Rwanda ngo mvuge ngo rukunde bigenze gutya na gutya ariko kubutarukunda kuba hari ibyo ubona bitagenda neza ni uburenganzira bwawe si ubwanjye kandi nanjye nibikuraho uburenganzira bwanjye buko nemera gukorana nabyo kintu ibyo bisobanuye iki rero abantu turi kuri izimbuga tuzigaragaraho mu buryo bwo gutanga ibitekerezo urangaye wabikiraro cyo kugira gute kubangamira u Rwanda n'umutekano w'u Rwanda mu buryo mucyangwa ubundi uwo muntu niba aravuga ati ndabanguye 2300 twiyero yabonye ukoze ibyo ushaka ije guhikenda yukomeje guha 12 yukomeje arakwimura mu nzu akajya kugutuza mu yindi nzu ashaka turafite abanyamakuru benshi bagiye bagwa muri izo kese wagiye ugasanga afite 30,000 mu mufuka by'amayero mu buryo turafite ni ingero zigeze yari ntituri bugaruka ku mazina ariko ikintu cyoroshye nshaka kubumvisha ni ukuvuga ngo niba uno murengera w'amafaranga yagaragaraga rwema afite no muri no business yitara nakunze hakaboneka nuje kumuregera amafaranga menshi atamushubije sibyo ndaza kunenga rwema mumbabare ntabwo ari kumubyira hejuru ubwinshi bw'aya amafaranga na business ya mbere yari idaci yanze gucamwo nge munenga ko mbona ashobora kuba ataragize ubushishozi bwo kuvuga ngo n'umuntu tugiye gukorana muri business yego nari ku butaka bw'u Rwanda akaba yarabigenzemo biguru ntege avuga ati bo wenda nzamukereza nzamusobanurira zagira aho byumva reka wenda nyashareme kandi ka business wenda zabyara inyungu urakoze kumwe rukuntu ikimina tuba turababitsi b'ibimina ugafata amafaranga y'ikimina ukishyurira abantu uvuga ngo harantu mfite inka nzayigurisha mite nishyura ikimina yankwari kugurisha igapfa mbona ko ariko rwema bijoro byaramugenzeho we yizere mu bifaranga byinshi yari afite yakira muri buno buryo butandukanye nababwiye ngo ubwabyo bijoro guteza ikibazo ariko umuntu wo muri Sweden muhaye amafaranga kubw'iyo business iriya business zira business numva gahendaga gushyiramo abantu bye mariya amafaranga bamuhagaye registration n'ibindi nk'ibyo niba hara registerinze abantu 30 n'urugero for example bose bishyuye amafaranga yabo ya business ntiraninge sibyo urumva rwema yagize ikosa n'imbaraga nkiya zo kwizeramo yuko plan A yanze plan B izamukura mu gisebo izamusaving plan B nayo ibirapfuye rero yisanga yamaze gukoza ibirenge ahubwo yinukira bigoranye icyo kintu nge nabonyemwo cyabaye imwe intege nke kuri rwema ikindi nshobora kubona reka nkoresha imvugo kumwongoza cyakumwereka ko kiramufasha ni ukumva ngo abo bantu bari kure nibarahita bangiro buriya urimo umuntu ideni akaza kugukomangira uriya muntu biroroshye guhita umwishyura kuruta umuntu kubwira ngo ariko rugawa wakihanganye fone unayikuraho urumva rwema rero nabashobora kuba yaragize ati aba bantu si duvugana kuyakuri hari uguhamagara rimwe na rimwe fone nzajya nzikuraho nzajya mbitabira igihe mbishaki cyangwa byaciyemo mbi
tunakuri byo kuvuga ngo Rwema yindaga kubahiza cyangwa wenda yashakaga kubambura shaka kuba ntabihari kuko kano kanye twe turabantu tutaramenya makuri ntituramenye ido nido ijana kuri indi yego ariko turi kugendera ku mibare n'ibimenyetso bishobora kutwereka icyatu umuntu yisanga akuri ikintu kinakiriye ikintu cyonyine rero abantu wenda nabonye batakomuje no kuba urumva haraba nenga Rwema nkabari bari kumugenderaho yavugaga nabi arabo yavuze nabi nawe nagimageregere n'ibindi nk'ibyo wicurira umuntu mageragiro umwiyura imucurije ukamusangayo nico ndanje navuze ubushize ngo igihe cyose turi kuri izi mbuga nje nshobora kugukorera icyaha nyita icyaha cyoroheje ariko mu byukuri wowe ugasanga kikugezeho ingaruka nge natekerezaga yego ejo ugasanga nisanze cyangwa se mu mundi buryo runaka rero nje nibyo navugaga ngo ntago twagakwiye kwishimira ko uyu munda ariyo cyangwa suri ariyo cyangwa suri ariyo nibyo nabanaga ngo rwose ngo yankarabeke yishimira ubwo kwishimira bavuga we n'ubusesenguzi yagendaga nashimisha mbese kubitekerezo yagiye habana yego nko kubura ugambi munsi umusesenguzi nshobora kukubaza nti wowe urabona Rwema mageragere bizagenda bite bisesengura uko byumva ngo kabivuga uko byumva nyine ati ibitekerezo byanjye ntibiba bikuyeho iby'abandi cyabandi bo kuvuga nabi tujya tubigira cyangwa kuvuga tukaba twasesereza umuntu ariko ntibikuyeho ni no kuvuga neza tuba twavuga ku muntu ibanga rimwe ryo kuba kuri isi kano karibaho neza abahanga babibashije nibake harimo kuvuga uziga kuvuga mu gihe cyanyacyo kudatanga isezerano babaye cyangwa kudatanga isezerano wishimye abahanga babasha ibyo bintu nibake Rwema wabonye uburyo bamugaruye muri kesi ya Theogene apfa yagiye avuga uburyo kiriya yari mu rugendo ajya Uganda uburyo yamwise igicucu uburyo n'abandi bameze nk'aho ari ibicucu nibi bahise babigarura sibyo ndagira nkumvishe the way yo ururimi rwacu rimwe na rimwe ruturushije imbaraga bitwa fegita by'ubuzima tuba dusigaranye urumva bari guhita babimukurikiza ariko ibyo ntituze kubifata ngo dukureho nibyiza bindi yaba yaravuze mba nshaka ko guko amfite agasisteme bita gukomorosko n'ingasire kubitaha kundi kuboko kw'ibumoso gukubita handi tuze umucuzi buriya ntago cyuru ruhande rumwe ntabwo icyuma gicuzwe ruhande rumwe kibi cyuma kizima niyo bisaba ngo kubite iburyo ugukubita n'ibumoso Rwema hari ibyo yavuze bibasesereza hari nabo yashesereje ariko twongere twibuke na bya bindi bizima yavuze byubaka hari nabo yubatse sibyo ibyo byose turi katewe ntiyari mageragere se very clear ako niba uyu munsi umuntu witwa Theo yaza ukabona umuntu umugabo agiye kurira nuko araje ushinga n'ikibazo cyo mu gusohoka nawe mu bana bashimiye Rwema rimwe kandi yamusesenguye mu buryo umwe cyangwa se ubundi bishoboke ko wenda hari nabo byagiriye akamaro none tubirebe sibyo se dukomeje usiye wabgane n'ingasire hakaba ari nawo undi yasesenguye bikaba byagira iki byamukomeretsa mu ijambo rimwe Sandre dufite ubuzima tuba tutazi igihe buzashirira amakuru dufite twizeye buzashira dufite ubuzima dukosamwo tukanagira neza uretse ko kugira neza muri no minsi nabonye ari byo bike kuruta kugira nabi arono niko isi ya none settings icyo nshaka kuvuga rero Rwema ndi mubara mwifuriza wenda biriya bintu kuba yazabirokoka cyangwa yazabicikamo ko abyara mu kintu biti cyaha gukorana n'imitwe irwanya ubutegetsi irwanya igihugu nibindi nk'ibyo byose biragatabwa aho umwanzi hara sinzi ukuntu nacumugane ariko biraremeye donc nibya bintu kwigobotora yo hagize no tugwamya nyine bijya bigorana ariko ikintu kirimo gikomeye ntabwo ari uko abikekwaho ahubwo ikirimo gikomeye nuko twaba turi kubivuga gutyo ne tukazasanga twe turi kubivuga nk'abasivili tukazasanga yarabikose sibe sandiri nicyo kirimo gikomeye muri nicyo cyaba gikomeye cyane kinateye ubwoba kubikekwaho ni kimwe ariko dusanze yarabikose shabyo biteye ubwoba oya bya biteye ubwoba cyane biteye ubwoba bite kuko twebwe aho twicaye aha ntago tuzi ko ibi bintu ari ibyo kuko ntago arabihamye mu kigo no mu byo twamubonye ho tumubona muri societe nta kigize kitugaragariza ko yaba ari uwo muntu ukorana nabo bantu nta nubwisaha wayitubihakana ijana ku ijana urukiko bitaragiramo nizo wabihakana nkandi utari umugenza cyangwa utari umujinja cyangwa gusa nabonye muri comment hari abandi batanga ibitekerezo bati ese kubera iki uyu munsi akekwa icyaha cyo gukorana n'imitwetera bwoko bamwe bati erega ati birumvikana ati yo wakira amafaranga menshi cyane ati hari nabonaga maybe ari diaspora bamwe muri bo bati yo wakira amafaranga menshi cyane bati nakuntu kwakakira miliyoni 20 jo ubundi mu minsi rukakira 10 nyuma y'icyumweru rukakira 30 gutyo gutyo bati nakuntu ko igihugu kitakibaza wa magana buryo cy'umuntu ino business
ayikora yakira amafaranga bakibaza uburyo ki wabukora wakira amamiliyoni angana gutyo none yaturuka he hanze y'igihugu bahita yatangira kuzamwo ngo abagoye amafaranga mucuruzi bikimugura ibiki ukora iki uje ubona ko n'imbere mu gihugu tugira ibintu bita general auditors auditing abakozi ba leta uri depute uhembwa miliyoni 3 tukakubona ufite etage ya miliyoni 300 umaze imyaka ibiri kuri manda yawe miliyoni 300 ni dufate miliyoni 3 uhembwa ku kwezi tugakuba umwaka atiritse wakaba ufite miliyoni zitarenze 60 nuzamura rero etage ya miliyoni 600 cyangwa 300 mu gihe cy'umwaka umwe leta irafite uburenganzira burenze bumwe rwose bwo kukwinjirira bagasasanura kantu kugira kuri mobile money yawe miliyoni inzu ya miliyoni 300 umwaka umwe umaze mu buyobozi mu nshingano uyubatse ute leta irafite general auditors bafite uburenganzira bwo kuza bari bashinzwe kugenzura abakozi ba leta abauditeri nyine kuza bakareba kanakariya kugera kuri mobile money yawe kubera iki puisque bashobora kureba bagasanga wanyereje imari ya leta cyangwa wariye ruswa cyangwa wanyereje imisoro kimwe muri ibyo izo mpamvu rero zose zibemera kujya gute kugukurikirana yego Ese byo birangara abana bari bageze nimuko rero nari nkubwiye ngo byanga bikunda ubwo bwinshi bw'amafaranga ubwo bwinshi bw'amafaranga ubwabyo bishobora gutera ikibazo gishobora gutuma rwema ashobora gukurikiranwa kuva mu mizi barebe niba wenda uriya mubyeyi wajeje kurega sinzi niba mutere kubona ko ari gusa n'uwatumye ikintu gisa n'iki Ejo bundi te wari ko yaratubwiye ngo hari nabandi bagiye ngo bashishikarizwa si kujya kurega ngo mwagiye mu karega mwagiye mu karega mwagiye mu karega ngo nabantu runaka ngo ntago mbizi urumva bo basa nababikihije bakabyihorera